nongera kubasuhuza mwe mukomeza kubana natwe umunsi ku munsi kuri channel yacu Learn French with Doza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibice bigize umubiri w'umuntu mu rurimi rw'igifaransa n'ukuntu byitwa mu rurimi rw'ikinyarwanda. Ku mwanya wa mbere turahasanga ma bouche. Kinyarwanda umunwa wanjye. Ku mwanya wa kabiri ma tête. Mu kinyarwanda umutwe wanjye. Gatatu mon nez. Mu kinyarwanda izuru ryanjye. Kane mon cou. Mu kinyarwanda izosi ryanjye. Gatanu mes cheveux. Mu kinyarwanda imisatsi yanjye. Gatandatu ma peau. Mu kinyarwanda uruhu rwanjye. Karindwi mon épaule. Mu kinyarwanda urutugu rwanjye. Umunani ma main. Mu kinyarwanda ikiganza cyanjye. Icyenda mon dos. Mu kinyarwanda umugongo wanjye. Icumi mes yeux. Mu kinyarwanda amaso yanjye. Cumi na rimwe mon cœur. Mu kinyarwanda umutima wanjye. Cumi na kabiri mes dents. Mu kinyarwanda amenyo yanjye. Cumi na gatatu ma langue. Mu kinyarwanda ururimi rwanjye. Hano ni ururimi rwo ku mubiri, ntabwo ari ururimi wenda uvuga nk'ikinyarwanda, icyongereza cyangwa igiswahili. Oya, ni ururimi nyine igice cyo ku mubiri. Cumi na kane mes genoux. Mu kinyarwanda amavi yanjye. Cumi na gatanu mes pieds. Mu kinyarwanda ikirenge cyanjye. Cumi na gatandatu mes coudes. Mu kinyarwanda inkokora zanjye. Cumi na karindwi mes orteils. Mu kinyarwanda amano yanjye. Cumi n'umunani mes joues. Mu kinyarwanda amatama yanjye. Cumi n'icyenda manique. Mu kinyarwanda igikanu cyanjye. Makumyabiri ma cuisse. Mu kinyarwanda itako ryanjye. Makumyabiri na rimwe mes fesses. Mu kinyarwanda ikibuno cyanjye.
nkomeza kugushimira aho wakomeje kubana natwe kandi ukomeza kubana natwe umunsi ku munsi. Niba utarakora subscribe ikore, niba utarakora like kora like, ukore ushireho na comment, ukore na share kugira ngo amasomo tuzajya dushyiraho ajye agera no ku bandi benshi kandi uruha agaciro kubana natwe. Bye bye.